imbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Murabyibuka ko mu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa munane ku itariki ya 17 ariho isi yose, Abanyarwanda muri rusange, abantu bazi Eva Blavani, burabyo iva ko ari bwo yitabye Imana. Ngira ngo ni inkuru yababaje abantu, ni inkuru yateye agahinda, ariko kandi nyuma y'urupfu rwiwe haje kuza kuba hasohoka amakuru ko hari umukobwa wari umukunzi wiwe, bakundanaga. Hari byinshi uyu mukobwa yatangaje, n'umukobwa wagize agahinda gakomeye cyane, yitwa Shifa Marti. Uyu mukobwa yahuye n'akababaro gakomeye cyane, ngira ngo mwagiye mubibona ku mbuga nkoranyambaga. Ni umukobwa wagaragaje uburyo mu by'ukuri yari afitanye isezerano na Eva Blavani, uburyo yamukundaga, abana bari barasezeranye kubyara, donc bari bariyemeje kubyara, ubukwe bwabo, donc ibihe bigiye bitandukanye. Uyu mukobwa yagiye agaragaza ibihe bigiye bitandukanye yagiye yishimana na Eva Blavani akiriho. Donc ni umukobwa imbuga nkoranyambaga mu by'ukuri yateye abantu amarangamutima, ngira ngo yanagiye kumushyingura. Kuri ubu ngubu banza ba mu Bubiligi, hari Buruseli mu Bubiligi, ariko mu by'ukuri nyuma y'ibyo byose amakuru agiye hanze, uyu mukobwa yagiye, wenda habaye imbuga nkoranyambaga muri ibyo bihe, yagiye ahura n'akababaro nyuma y'urupfu rw'umukunzi wiwe Eva Blavani. Yagiye avuga ati mu by'ukuri mu mutima wanjye nta muntu uzigera gusimbuka. Agenda agaragaza avuga ati mu by'ukuri uburyo nagukundaga, ni wowe, nta muntu uzigera wicara mu mutima wanjye, nta wundi muntu nzigera nemerera kwicara mu mutima wanjye usibye wowe Eva, nubwo wagiye sinzigera nkwibagirwa. Ubugahanga mvuze ibi ngibi bitewe n'ukuntu nayikenyerera, urabyumva kubura umukunzi wawe, mwasezeranaga tuzabyara abana ba, ubukwe bwacu bumeze gutya, nyine nawe ubyumva ku gahinda gakomeye. Uyu mukunzi wa Eva Blavani, wa nyakwigendera Eva Blavani, ubwo Blavani yari akiriho, urukundo bakundanaga mu by'ukuri rwakomerekeje cyane Shifa Marti. Kuri ubu ngubu amakuru nkuye mu nda y'isi, amakuru menye nuko uyu mukobwa Shifa Marti kuri ubu ngubu yaje kuza kuba yakwambikwa impeta. Biravugwa ko yambitswe impeta ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane 2024. Nagiye nsura imbuga nkoranyambaga ziwe nsanga nta foto n'imwe iriho, ariko amakuru ariho, ngira ngo uragenda unabibona kuri iyo screen yawe. Aravuga ko uyu mukobwa nyuma ari ubwo Blavani bw'imyaka 2 donc ntabwo iruzura, ubwo byumvikana ko wenda niba yarakundanaga n'uyu musore, wenda yakundanaga n'uyu musore yakundanye nawe nyuma y'uko Eva Blavani yapfa, birumvikana ko nta myaka 2 donc bamaranye cyangwa se n'umwaka. Kuko sinekereza ko niba uyu mukobwa yarakundanaga n'uyu musore wa mwambitse impeta, ntabwo ntekereza ko byibura wenda yamwambitse impeta muri bibiri na wenda donc bakundanye muri 2022 wenda ikarangira 2023 igafata gutyo. Donc ntekereza ko wenda niba ari ibyo ngibyo cyangwa se ari bimwe wenda by'abakobwa ukundana n'umuntu ugasanga ni nk'abangahe. Donc ntekereza ko uriho urabyumva. Kuri ubu uyu munyarwandakazi Shifa Marti ni umwe mu bakobwa bishimye ku isi, nyuma yo gusabwa n'umukunzi we ko barushinga, nawe akabyemera atazuyaje. Ngira ngo uri buze kuza kubona kuri iyo screen yawe, ubwo yaje kuza kuba yashyiraho donc ikiganza bigaragaza ko yambitswe impeta, aho yagize ati I said yes ndetse n'agatima.
Biravugwa ko kuwa kane w'iki cyumweru turi gusoza ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane 2024 nibwo Shifa Mathi yashize hanze amashusho agenda abigaragaza ku mbuga nkoranyambaga ariko ahita abikuraho ngira ngo ntabwo agumishaho amafoto donc nta post ubusanga afite wo me gusangiza abakunzi be iyi nkuru nziza abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga abantu benshi inshuti ziwe benshi cyane bari kugenda n'ubu bishimira aya makuru benshi bamenye agahinda yagize bari kugenda bishimira aya makuru mu by'ukuri yaturutse hariya mu Bibiligi aho yashimishije abanyarwanda benshi bakozwe ku mutima n'agahinda uyu mukobwa yarimo ubwo Eva Bravane wari umukunzi we yapfaga muri 2022 ngira ngo abinyujije ku mbuga nkoranyambaga ziwe uburyo yaje kuza kuba yagaragaza ko yashimishwe cyane n'uyu mukunzi wiwe aho yashimye Imana yamuhaye umugabo yishimira kumubona iruhande rwe ati urakoze Mana kubw'umugabo mfite mu buzima bwanjye kuboneka kwe inkunga ye n'urukundo rwose anzanira buri munsi nshimishijwe no kumubona iruhande rwanjye aya niyo magambo Shifa Mathi wari umukunzi wa Eva Bravane yaje kuza kuba yashyira hanze ngira ngo n'amafoto agiye atandukanye bigaragaza ko yambitswe impeta ngira ngo yaje kuza kuba n'ubundi yakwandika mu rurimi rw'Igifaransa aho yagize ati merci mon dieu pour l'homme que j'ai dans ma vie pour sa présence et son souci Et tu ramolloquis ma peur de chaque jour. Je suis les connaissantes de revoir à mes côtés. Ah oui, j'ai cru que j'ai appuyé la mobile courir. Kubona uyu musore iruhande rwiwe ati rwose mu by'ukuri Imana ndagushimiye cyane. Donc wumve ko mu by'ukuri aya makuru ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza kuyagarukaho cyane ibitekerezo ni byinshi cyane gusa nubwo yaje kuza kuba yashyira hanze ko yambitswe impeta ariko amafoto yiwe y'uyu musore cyangwa se umugabo we waje kuza kuba wamwambika impeta ntabwo yigeze ajya hanze niyo mpamvu abantu benshi donc bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru benshi bari gushima Imana cyane bavuga bati Shifa Mathi turabyibuka agahinda wanyuzemo uramukunzi wawe none Imana iragufungushije donc wumve ko mu by'ukuri abantu benshi bari gukomeza kugaruka kuri aya makuru ari ku mbuga nkoranyambaga bimwe mu bitekerezo ndati siberuka uyu atangaza ko nyuma yaho nyakwigendera agendeye nta wundi azashaka ngira ngo donc nubwo nyine abantu benshi bari kwishima n'abandi bantu nyine bari kugenda bagaruka kuri ibintu bavuga batari abakobwa niko bateye baraza bakarira ngo umuntu ngo byagenze gutyo ugasanga nyuma yaho donc wumve ko n'ibitekerezo byinshi mw'abantu mwe nk'uko ndi kugenda mbikugezaho hari undi wagize ati aha niho mpera ntinya abagore hari undi wagize ati ntabyo yamukundagamo ati twaramumenye yagiraga ngo avugwe mujye mumuvuga ukwe mutarengejeho nyakwigendera n'ibitekerezo byinshi n'abantu mbe ahantu aya makuru ari benshi bari gutanga ibitekerezo byinshi ati mu munyarwanda yagize ati hababara ugiye kandi ngo ingona zirya bamwe abandi bambuka undi ati ntajya akunda kwigaragaza kuri izi mbuga gusa ni byiza ko ahisemo gushaka undi mukunzi akanga guheranwa n'agahinda ka Eva Bravane guys life goes on ubwo mwagiraga ngo abaho azasaza atabyagiye kuki mwumva ko yagombaga kuguma aho ngaho ati Shifa turagukunda cyane aha ni ibitekerezo ndi gukomeza kukugezaho kugira ngo wumve donc ibitekerezo biri kuva mu bantu kuri uku kwambikwa impeta ko kuyu
wari umukunzi wa Yvan Bravan kugira ngo byumve amagambo yagiye atangaza nkuko nabikubwiye nta wundi nzashaka ibintu nk'ibyo ngibyo. Undi ati après l'échec la vie continue, nta mpamvu yo guheranwa n'ubwigunge cyane ko ati ko atari we wateye urupfu. Se ati mu by'ukuri kuba yaravuze ko nta wundi azashaka ati yabitewe n'agahinda gakomeye cyane icyo gihe yari afite, ariko ubu ngubu ati buriya byararangiye. Undi ati sinzi impamvu iyi nkuru isekeje umuntu usetse nkanjye. Ati undi ati gusa uyu mubebi ni mwiza cyane. Ati gusa njyewe ntinye abakobwa. Undi ati ni ukuri Shifa, Imana ishimwe cyane yo igushumbushije umugabo. Ati iruhuko ridashira kuri Yvan Bravan. Ati ni ukuri turagukunda cyane. Donc ni ibitekerezo byinshi. Tekereza ko nawe uri buze kuza ko watwandikira igitekerezo cyawe. Ese abantu bari kugenda bibasira Shifa uyu wari umukunzi wa Yvan Bravan bitewe n'amagambo yatangaje, nta wundi nzigera nshaka, ni wowe nari narakunze. Ese wowe ibi bintu urabyumva gute? Ese dutinye abakobwa kubera ko Shifa amagambo yavuze yaje kuza kuba yashaka umugabo kandi imyaka ibiri irashira akiri mu gahinda ka Yvan Bravan? Ese wowe aya makuru uriho urayumva gute? Ko ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bari gukomeza gucika ururondogoro, benshi bari ku ruhande rwa Shifa bavuga bati mu by'ukuri Imana irakoze koko, washimye Imana ko yamuhaye umugabo mwiza iruhande rwawe urukundo rwa buri munsi. Ni byiza cyane Imana kuba igufungushije kuba ubonye umuntu ugukunda. Abandi bakavuga bati mu by'ukuri ntabwo byari bikwiriye. Ese abo bari kuvuga ngo ntabwo byari bikwiriye koko, nk'uko ibitekerezo mugejejeho bumvaga ko Shifa agomba gusazira iwabo kandi umukunzi wiwe Yvan Bravan yaratashye? Ese ibi bintu urabyumva gute? Natekereza ko mu by'ukuri buze kuza kwa watwandikira igitekerezo cyawe ukatubwira ngo ibi bintu ndabyumva gutya. Reka nsore zanga ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, iruhuko ridashira kuri Yvan Bravan. Reka njyewe dukomeze tubane, sinemuru.